Bakunzi b'u Rwanda, Twifuza TV, ni munyemerere mbose mbifurize amahoro y'Imana. Ngewe Theoneste nk'ibisanzwe uje kubaha muri zimwe mu ngingo z'ingenzi turi buze kubahaho mu makuru mu kanya kuri Turwanya Kandoyi arambuye. Ndenda kubabwira ko ibyo nababwiye nti inkuru niyo mpamo. Iyi tariki ya 9 ni itariki y'amateka kuri RDF cyangwa se M23, ni itariki igira ibyo ivuga bitewe n'ibyo nayo nababwiye. Ndaza kubasobanurira mu kanya gato cyane. Narababwiye nti ibyo abantu bishoyemo bazabifatisha abiri. Nk'uko nabivuze rero, ntago bitinze kuko ubu tuvugana nabo bakomeje kotwa igitutu, aho bakandakanda hose bakomeje kotwa igitutu. Imirambo ni myinshi kugera aho nubwo amarimbi amaze kubura yo gushyingurwamo abasirikare, hakaba hitabajwe ko bagomba kujya bareka bakaguma ku musozi baguyeho. Nyemerera niba unkurikiye usangize kino kiganiro kandi ukande like ndetse ugisharinge, kuko tugomba kumenya aho abantu bacu bari kugwa. Ndavuga abiyise Abanyarwanda, mugomba kumenya aho abana banyu bari kugwa. Muri Kongo ibintu birakomeye, teritwari Masisi, Rucuro ni ibintu bikomeye. Ntabwo havuga ukuntu mu isaha imwe hapfa abasirikare barenga 200 ngo icyo kintu bibonere igisobanuro, kandi leta y'agatsiko, leta y'amabandi idashaka kwemera ko yapfushije. Reka da, ntishaka kubyemera ubu kubera ko abantu bose basigaye biruka, ikaba itangiye no kujya ikora muri babandi yagiye yohereza muri za misiyo, bakaza nk'abatekinisiye kuyobora urugamba, ariko bakaba bashiriye ku misozi. Si ibyo gusa, undi murozi yongeye kwangirwa guhagararira igihugu. Ibi birahatse iki? Kuki byanze? Ndetse inzandiko zikaba zimaze gusohoka. Hari icyo nabemereye kuri iyi tariki ya 9, nk'uko nabibabwiye nti itariki ya 9 iherezo ry'ingoma ya FPR Inkotanyi. Uyu munsi mu kanya ube hafi mbahe aya makuru mu buryo burambuye. Buri wese ngusaba ngo umuntu wijanditse n'iyi ngoma agomba kujyana nayo, ariko kandi nsaba umuntu wese uzi ko atijanditse kwitandukanya n'iyi ngoma karinga. Nimukomere kandi mwakoze. Aba RDF mushaka kujya gufumbira ishyamba rya Kongo nimugende, gusa inzira yo nabonye imaze kuba inzitane. Ese ubundi muragenda muca he ko mwagumye aho muri, ko naho bahabasanga?